Blog Talk Radio.
mwaka muhire bonane tubifuri mwaka muhire bonane tubifuri mwaka muhire bonane tukikunge bugeni wino wino ishimane nawe tutangire kano kabagenda keza zawe n'ababyeyi tubifuri mwaka muhire bonane tubifuri mwaka muhire bonane tubifuri. Umwaka muhire orchestre Muhabura barakoze cyane. Umwaka muhire rero 2020 turo dusoza, harimwe ababona ukundi natwe tugiye kuganiraho turi bwire inshuti za Radio Ishakwe uko turuzi. Radio Ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC, dufite saa yine z'amanywa n'iminota 6 isaha zi Washington DC na saa 10 z'amanywa n'iminota 34, sinzi niba nabivuze neza, saa yine z'amanywa n'iminota 36 isaha zi Washington DC na saa 10 z'amanywa n'iminota 36 isaha zi Brussels ni Paris, ndetse na saa 11 z'amanywa n'iminota 36 isaha zi wacu Kigali. Uno munsi turi kuwa kane tariki ya 31 Ukuboza mwaka 2020. Turi rero ku munsi wa nyuma w'uyu mwaka wa 2020, tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro kiwusoza, ikiganiro twahaye inyito nyine isa no gusoza nyine igira iti ibyaranze umwaka wa 2020. Ese 2021 tuyitezemo iki? Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, mukaba kandi muri kumwe n'umutumirwa mukuru Dr. Theogene Rudasingwa, akaba ari na perezida w'ishyaka ryacu Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Muvandimwe Theogene, nakubonye muri studio, mukanya nakurebye muri studio, reka ngufungure mikoro noneho usuhuze inshuti ziroze twumva, nyine ubifuriza umwaka mwiza, nako singiye kukubwira ibyo bivuga urabizi. Ijambo ni ryawe, mikoro irafunguye. Murakoze Joseph, uranyumva? Ndakumva neza rwose. komera, murabona na mwaka mugenda mukoze imitwe y'intoki kugira ngo aho ngaho dupfutse umunwa tutsa n'abawutangiye dupfutse umunwa turake. Nibyo nukomeza. Murakoze Joseph, murakoze. Ubwo no gusuhuza abakunzi ba radio yacu bakurikirana ibiganiro, kandi nyine nk'ukuntu wabateguje, turifuza nyine gusubiza amaso inyuma ho ngo turebe uyu mwaka tugiye gusiga inyuma, nako hamwe hirya no hino ku isi bo bageze muri 21. Tunareba imbere ho gatoya, cyane cyane ariko twifuriza abanyarwanda umwaka wa 21 usumbye, uzabamo ibyiza kurusha ibyo twabonye muri 20. Wasubirana ijambo rero ukatangira rwose. Ntitukora ikiganiro kirekire nk'uko twabisezeranye. Ni ibiki byaranze kuri wowe, kuri twebwe nk'ishyaka Ishakwe? Ni ibiki byaranze n'umwaka wa 2020? Ese 2021 tuwitezemo iki? Tuyiteye umwaka wa 2021 tuwitezemo iki? Nk'uko natangiye mbivuga nyine, umwaka ushize nyine urarangwa ku isi yose, si mu Rwanda rwacu honyine, ni ku isi yose aho dutuye, haba mu bihugu bikomeye, haba mu bihugu biciriritse, abategetsi bakomeye, abategetsi baciriritse. Icyago gikomeye cyane cya corona cyakoze ishyano. Yego baravuga ngo urukingo ruriho ruraza, nako ngo inkingo, bamwe bakavuga bati ndetse ahubwo zishobora kuba zitera ibibazo kurusha icyo zigomba gukingira. Maze iminsi rero nsoma abantu, ariko harimo umuntu nyine wagize gutya, n'umujournaliste ukomeye, yagize ati uno mwaka w'2020 nugira ugende, nutuvira ha, nta uzawicuza, nta uzaterwa irungu n'uyu mwaka wa 2020. Mbese wowe aho ari kubibona muvandimwe Theogene?
murakoze Yozefu mu gutangira iki kiganiro mu by'ukuri tubanze nyine tunasuhuze ari abayobozi n'abayoboke b'umuryango wacu tubamo, umuryango wa politiki ishakwe Rwanda Freedom Movement. Tunasuhuze n'abanyarwanda hirya no hino, abari mu Rwanda, abari no hanze y'u Rwanda. Nibo mu by'ukuri tuba twasetse kugerageza kuganira nabo uko u Rwanda rwifashe, uko ubuzima bwabo bwifashe. Nagira ngo rero ntangirire n'aho ngaho mbaramutsa bose. Ikindi cy'umuntu yanatangiriraho uhereye no ku by'uwo mujournaliste uko yabivuze ngo ibya 2020 nta kintu kizima cyabayemo. Burya ibintu by'ubuzima niyo hataza kubamo iyi corona turayisangiye twese ku isi, wenda mu buryo butandukanye, ariko cyabaye icyorezo mbese cyafashe isi yose. Ariko no mu bundi buzima burya hari igihe ubona ibintu by'isi ukavuga uti ni nka bya bindi bavuga mu cyongereza ngo glass half full cyangwa se ngo half empty. Igirasi irimo amazi icagase, ushobora kuvuga ngo irimo amazi iracagase, nk'ukuntu ushobora kuvuga ngo icagase ubusa, kuko ikindi gice kiba kirimo ubusa. Ariko n'ikirimo ubusa mu by'ukuri haba harimo umwuka. Icyo nagira ngo mvuge rero ni uko mu byo tuvuga byose tureba inyuma muri 2020 habemo no gushimira, gushimira Imana ko urabona wowe nanjye Yozefu n'abandi bariho ku isi ntacyo twaguze kuba ubu ngubu twebwe duhumeka, tuvuga ngo reka dusubize amaso inyuma muri 2020. Nubwo rero habayemo ibikozere byinshi, habayemo impfu nyinshi mu miryango y'abanyarwanda ndetse n'abandi hirya no hino ku isi. Urabona inaha ngaha byo iki cyorezo nyine cya corona cyo kiracyabandanya, ariko ibyo rero byose turahumeka. Uwo mwuka rero ntacyo twaguze, tugomba gushimira Imana ndetse no gushimira abanyarwanda bakomeje kwihangana mu bibazo bitoroshye na gato, ari abari mu gihugu ari n'abari no hanze, kubashimira mbese uwo murava wo kuvuga ko umuntu avuga ati byanze bikunze ndakomeza mbeho nubwo ibibazo aba ari byinshi. So harimo rero no gushimira ndetse nkatwe turi mu bantu bibara ko turi mu bayobozi b'abanyarwanda, turi abanyarwanda, dukunda u Rwanda, dukunda abanyarwanda. N'iyo ibibazo biremereye cyane nk'ibyo u Rwanda dufite, inshingano ya mbere dufite ni uguhumuriza. Iyo udafite igisubizo ku kibazo, burya guhumuriza nacyo kiba mu muti wo kugerageza kureba uko abantu bifata mu bibazo, n'uko bagomba gukomeza gufatanya no gushaka nyine ibisubizo ku bibazo by'ingutu nk'ibyo dufite ubu ngubu. Ubwo rero nagira ngo ntangire mvuge icyo kintu cyo gushimira ndetse no guhumuriza abanyarwanda by'umwihariko. Ariko ngira ngo nshimire abayobozi, mwebwe Yozefu n'abandi bagenzi bacu dufatanyije uyu mugambi wo gukomeza gushakisha ibisubizo biramba ku bibazo byabaye karande mu Rwanda. Nagira ngo mbashimire mwese abayobozi, abayoboke ndetse n'abandi banyarwanda hirya no hino bakomeje kugerageza kureba uko batekereza uko ibi bibazo dushobora kubyivanamo. Iyo rero usubije amaso inyuma Yozefu, uraza gukomeza nawe unyunganire, twibukiranye ibintu byaranze igihugu cyacu u Rwanda
muri 2020 wanahera ku hari ijambo ngira ngo uherutse kumva Kagame avuga mbese uko u Rwanda rumeze, babyita mu cyongereza state of the nation, etat de nation niko babyita yoze mu gifaransa, state of the nation. Yego niko babyita yego etat de la nation. Umutega amatwi nubwo biba ntabwo ari experience nziza gutega amatwi umuntu uba uvuga u Rwanda, ariko urwo Rwanda washishoza ugasanga u Rwanda avuga ntabwo ari u Rwanda uzi, ntabwo ari u Rwanda abanyarwanda barutuyemo bazi, ntabwo ari u Rwanda n'abari hanze y'igihugu ko bazi u Rwanda, ukumva Kagame hari urundi Rwanda avuga. Uko abavuga uretse nyine kuvuga ibyo bibazo bya kuvuga za corona, ariko igice kinini n'ibyo yita ngo amahoro n'umutekano u Rwanda rufite, urwo Rwanda rw'abavuga ntabwo ari rwo abanyarwanda mu by'ukuri baba babona. Wenda icyo ndaza kugisubiraho mu kanya. Iyo urebye ari abanyarwanda, hari ukuntu u Rwanda buri gihe n'umuntu ku giti cye hari u Rwanda yishushanyiriza, ariko wenda mu byo tuvuga bijyanye na politike n'imibereho y'u Rwanda n'imibereho y'abaturage n'u Rwanda uko rumeze mu karere no mu rubuga mpuzamahanga, iyo ukurikiranye ukumva uko abanyarwanda baruvuga, hari urwo Rwanda nyine ruvugwa uko Kagame aruvuga na FPR-DMI n'ako gatsiko ke, ukagira noneho ukajya no hanze wenda ukagerageza kumva twebwe, ndavuga abanyarwanda bari hanze bagerageza gutekereza no gushakisha ibisubizo u Rwanda rufite, ukumva uko baruvuga, ukumva urabimenyereye cyane Yozefu kundusha, urabikurikirana cyane, ukumva nyine u Rwanda rwa Kiganduga, njya mbibona kuri za interineti ibintu bicicikana cyane, ukagerageza kumva uko abanyarwanda bavuga amateka yarwo, ariko cyane cyane baganisha aho uko u Rwanda babishoboye, uko urwo Rwanda barwubaka. So hari Kagame FPR-DMI uko bivugira u Rwanda, hari twebwe muri opposition abenshi bafite uko babona u Rwanda, ariko hariho u Rwanda nyakuri. U Rwanda nyakuri ni ukuvuga aba banyarwanda nyine bari mu batuye hirya no hino mu Rwanda, babongera aho ngaho mu karere iwacu muri ibyo bihugu duhanye imbibo, bari hirya no hino muri Afurika, abo twita bamwe babyita impunzi, abandi bakabyita diaspora, ariko hari igice kinini cy'abanyarwanda ubu ngubu hashize imyaka myinshi, igice cya diaspora y'u Rwanda kuva muri 59 iyo baze impunzi cyangwa se abantu bagiye baba hanze y'u Rwanda, nacyo ni igihugu kinini ni igihugu kinini. Urwo Rwanda rero Yozefu ni u Rwanda rurimo icyo tugomba no guheraho kurusha n'ibindi byose, ni ikintu cyitwa amacakubiri, noneho ubu ngubu yafashe indi ntera y'amacakubiri mu banyarwanda. Kandi ibyo ntabwo biri benshi dukunze kubivuga, abahutu, abatutsi, abakiga, abanyenduga, abagande, abarundi, abasopecya, ibiki bya bindi byo twamenyereye akenshi babishyira mu rwenya, ariko burya nabyo biba bifite icyo bisobanura, icyo bivuga.
ariko iyo ugiye kureba amacakubiri ari mu Rwanda ari mu banyarwanda ubu ngubu yafashe indi ntera. nuko nyine FPR tugitera muri za 90 inyota bamwe bari bafite no kuvuga ngo tuje kurangiza ikibazo cy'amacakubiri mu banyarwanda, kandi cyane icyo twavugaga n'icyo cyari gikaze cyo amacakubiri mu turere, ariko na cya kindi gisanzwe nyine cy'abahutu n'abatutsi. ariko ubu ngubu iyo urebye no muri ibyo abantu bita FPR, ariko FPR yo tuvuga ntabwo iriho kuko icyo ngiyo yarangiye kera, yapfuye kera. iriho nyine ni Kagame, nk'ukuntu igisirikare n'iryo shyaka rimwe rukumbi ryitwa ko riyobora igihugu, byose ibyo byose bijerwa na DMI. kandi iyo DMI nayo abantu bayijyamo yabahararuka batagishoboye gukora ibyo yifuza, akabashyira ku gatebe. so iyo urebye rero mu gisirikare ukareba no muri iyo DMI, ukareba na FPR ubwayo, ukareba uko amacakubiri arimo. kandi abo umenye ko abo ngabo benshi abo bita Abagande, Abarundi, bo bose ni Abatutsi. Hari ibyo ngibyo rero, ariko noneho ushaka kumva neza uko kongera kuri ibyo bya FPR DMI, wakurikirana nyine ibyo biganiro nkawe Joseph, ukurikirana ibyo biganiro bya Kiganduga, ukumva uko imitekerereze y'aba intellectual, abo twita aba elite, uko batekereza muri ibi bihe, bikakwereka ko mu by'ukuri tugifite urugendo rurerure ku kintu cyerekeranye n'amacakubiri mu banyarwanda. so hari icyo ngicyo rero, ariko noneho ukongeraho n'ibindi byiyongereyeho, cyane cyane kubera uko Kagame we ateye nk'umuntu utegeka u Rwanda. Ukareba ibintu by'ubwicanyi no gushimuta byafashe indi ntera. ngira ngo drama yabaye muri uyu mwaka cyane cyane muri aya mezi yashize ni ishimutwa rya Rusesabagina Dubai. wavuga uti ibyo ni ibisanzwe kubera ko ibyo kwica abantu no gushimuta ni ibintu byaranze ubutegetsi bwa FPR DMI, ariko ibyo ngibyo byabaye nka drama yeretse abanyarwanda, ariko byereka n'isi uko Kagame ateye. ibyo bije bisanga nyine ubwo bwicanyi busanzwe, uko abantu kubura. isomye amaraporo hafi hirya no hino avuga abantu babura mu Rwanda, umuntu abura nk'urushinge. Ureba abantu bafungwa. ibyo ni ibintu byo duhora tuvuga by'umuntu, ntabwo tuzarangira kubivuga, ariko ibyo abanyarwanda babiziranyeho ko ari urwo Rwanda nyine nyakuri rw'abanyarwanda babona. urebe ibintu Joseph nabyo ukurikirana cyane bijyanye n'imibereho y'abaturage n'ubukungu bw'u Rwanda uko bwifashe. icyo ntabwo ni ibintu ngo tuzakora ikindi kiganiro Joseph muri mwaka dutangiye kwerekana isura nyakuri uko imibereho y'abaturage imeze. uti kubera iki? niba u Rwanda rwari rusanzwe rwifitiye ubwo bukene, niba abanyarwanda bari basanzwe bafite inzara hirya no hino, iyo no kugera muri Kigali, cyane cyane no muri Kigali, kubera ko abantu bagenda bava mu byaro bakagana nyine iyo mijyi, cyane cyane umujyi wa Kigali, kuko u Rwanda rwa Kagame mu by'ukuri ni u Rwanda nk'u Rwanda rwa Habyarimana ni Kigali. niho abantu babyiganira bagerageza gushakisha amaramuko, ariko na bwa bujura bwa busahuzi
bukabije ubwo Kagame afatanyije n'abanyamahanga ahanini bwibera hariya muri Kigali n'urwo Rwanda rwa Kigali, niho za udutsiko twakomeje kuyogoza u Rwanda, niho twibera, niho dusahurira. Urebe rero noneho ubu hashize igihe imyaka ingahe, hafi imyaka 2 ubu ngubu ari umupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Urebe umupaka w'u Rwanda na Kongo nawo nubwo utavuga ngo nubwo imipaka ifunguye ariko nta hantu hahora imvururu, kubera ko Kagame n'igisirikare cye na DMI bahagize akarima kabo. Imvururu ziba hariya ntabwo wavuga ngo hari ubutwererane cyangwa se ubucuruzi hagati y'abanyekongo n'abanyarwanda nk'ukuntu bari babimenyereye imyaka n'imyaka na mbere y'igikoloni. Urebe umupaka ufunze na Uganda, aho abantu bajyaga bihahira, bagahahirana, bakahereza abana mu mashuri muri Uganda, bakajya kwivuza muri Uganda, bagacuruza n'abanya-Uganda mu tuntu tworoheje n'ibikomeye. Noneho ibyo ngibyo byose utekereze ko corona yaje noneho yongeraho abantu bagafungirwa aho ngaho mu mago yabo. Nawe kandi twese ntawe udafite abanyarwanda azi mu gihugu, isura batanga yo gusonza bafite, y'ubukene bafite, ni ibintu mu by'ukuri biteye agahinda n'ubwoba, kuko ntabwo rero urwo ari rwo Rwanda Kagame avuga. Byongera nyine kuri ibyo nyine ibyo by'amacakubiri n'ubwoba n'ubwicanyi no gufunga no gushimuta, ibyo byose biraranga u Rwanda. Noneho wongereho ko ubushyamirane n'u Rwanda rufite hamwe n'ibihugu duhanye imbibi. Iby'u Rwanda na Kongo ni inkuru tumenyereye. Ibyabaye hagati, umwuka uri hagati y'u Rwanda n'u Burundi turawuzi, umwuka mubi cyane, ku byo Kagame yagiye agerageza gukorera Abarundi, nuko bahagaze kigabo bakagerageza kubitahura, bagahangana nabyo. Imigambi ya Kagame bakagenda bayitahura ntagere ku byo yifuza, ariko nawe Kagame nawe nyine ni mutarambirwa, ntabwo kubera ko ari byo yamenyereye kandi yabyungukiyemo, ibyo bintu byo guteza imvururu mu karere, hanyuma akigira nuko umujandarume nyine w'akarere, kuko abanyamahanga ari byo bamuziho cyane, akabikoreramo nyine, nayo ni nka feri, ni nk'ubucuruzi kuri we. Hari ibibazo ubushyamirane afitanye na Uganda, yiyemeje ko agomba kutaruhuka mu by'ukuri atavanyeho Museveni wa Uganda. Uganda ifite, ibyo bihugu byose byifite ibibazo byabo bya politiki, ariko nibo bazi uko ibyo bibazo bya politiki bagomba kubirangiza hagati yabo, kuko Kagame nawe yakabaye ahubwo atekereza ku bibazo byafite, akaba ari byo yibandaho, ariko ntabwo azi ko FPRDMI ye, ako gatsiko ke kagumaho, kazashobora kugumaho, gukomeza kiha iyo myaka yo gukinagaza no kugirira nabi Abanyarwanda, ari uko banagiriye nabi, bateje imvururu muri ibyo bihugu duhanye imbibi. Ibintu rero bya Uganda byo yijanditsemo cyane ubu ngubu, birashyushye nyine, murakurikirana amakuru, kandi biragaragara neza yuko Kagame na DMI bari muri ibyo bintu byo guteza imvururu muri Uganda. Ubu ahantu basiga, nubwo bahora barebana ku maso, ubu ahantu ho u Rwanda rushigaje rushobora kubona ibituruka hanze n'ibyo
n'ibyo batwara hanze ni Tanzania ariko nabyo ntabwo bavuga ngo ni cyo cyangwa umubano ngo umeze neza ni bene kwa kundi ubana n'umuturanyi mudacuditse akaba akuzi nyine akakwigengeseraho nawe ukamwigengeseraho niko bimeze. Ikindi kintu cyaranze u Rwanda muri 2020 nagira ngo mvugeho gato mbere yo gusubiza ijambo Joseph ngo unyibutse natwibukiranye ibindi bishobora kuba byararanze u Rwanda, ni ikintu cy'uko ubu ngubu Kagame igisirikare cy'u Rwanda cya FPR urebye uko cyari kimeze muri 1990 dutera u Rwanda ukareba uko kimeze ubu ngubu zabaye ni nk'ingabo ni nk'abacenshuro n'abacenshuro niko Kagame yabahinduye kandi kuko abyungukiramo ibyo byose byo yita ngo ni peacekeeping byo bajya hirya no hino kohereza igisirikare abapolisi za Haiti muri Sudan muri hariya muri Central African Republic ubu ngubu bigezweho aho abasirikare baba Kagame yaravuze ngo abo basirikare ngo nibyo yumvikanyeho n'abategetsi b'icyo gihugu Central African Republic ubu ngo ntabwo ari muri bya bindi bavuga ko ari ingabo za Loni ngo ni amasezerano hagati y'ibihugu byombi. Ubu urabona ubu n'abasirikare b'Abanyarwanda hamwe n'Abarusiya nabyo birimo urujijo cyane ukavuga utse nibyo noneho bohereje abasirikare b'u Rwanda bumvikanye nande bumvikanye iki kuko nta bintu byo Kagame ajyamo atazabyungukiramo amafaranga cyangwa se ari ibintu akora kugira ngo abibe imvururu mu gihugu cyane cyane mu karere. Ariko nko muri Central African Republic hari ibibazo byinshi by'ushobora kwibaza ukavuga ati bumvikanye n'Abarusiya ese Abarusiya noneho nibo bamuhaye amafaranga. Ariko icyo mvuga cyane cyane ni uko abasirikare b'u Rwanda ubu ngubu babaye abacenshuro ba Kagame boyohereza aho ashatse kandi abo abohereza bose ntugire ngo bose bagaruka nk'uko bagiye. Murebe Abanyarwanda abana b'Abanyarwanda bamaze gupfa kuva wenda kubi intambara ya FPR iriya yo muri 1990 irangira dufata igihugu muri 1994 urebe intambara zabaye muri Congo Abanyarwanda abo bana b'Abanyarwanda bamaze gupfa uko bangana. Icyo kintu cy'uko igisirikare cy'u Rwanda noneho koko bimaze nubwo ubu muri iki gihe bavuga ngo abari baragiye muri biriya byo muri Sudan ngo hari abatahutse ariko Kagame ahora ashakisha aho abo bacenshuro Abanyarwanda yahinduye abacenshuro uwo agomba kubohereza kujya gukora amafaranga atazagira akamaro abo basirikare yohereza hirya no hino ahubwo ari ibintu birimo ikuzo. Ariko cyane cyane Kagame ikiba kimugenza n'ayo mafaranga hamwe n'izo mvururu abiba hirya no hino ariko no guhora mbese azi ko mu gihe afite abo bacenshuro hazahora hariho abantu bagomba kugura iyo serivisi niko niwe amaze kuba nyine niwe umuntu ufite iyo business ikomeye cyane y'abacenshuro muri Afurika. Ikindi navuga cyabaye muri uyu mwaka mu by'ukuri gishobora guhita abantu bakaba batekereza ngo cyararangiye ariko ntabwo cyarangiye ahubwo ni ikintu cyo tuzakurikirana igihe cyose. Nari amasezerano Joseph twese twigeze gusoma akadutangaza amasezerano hagati y'iki gihugu cya Amerika hamwe n'u Rwanda mu by'ukuri asa nk'amasezerano yo kugurisha igihugu
kuvuga ngo sinzi n'impamvu tuyita amasezerano ntabwo ari amasezerano nubwo nyine bivuga ngo biruta yarasinye na ambasaderi w'abanyamerika i Kigali yarabisinya ariko ni ibintu mbese standard bakora ku bihugu mbese biba bidafite sinzi ko nshobora kubyita ndaza gushaka ijambo uko nabyita ariko ntabwo igihugu ubundi gifite inyungu z'abaturage kikurikirana inyungu z'u Rwanda inyungu z'abanyarwanda ireba abanyarwanda b'uyu munsi n'abejo ireba ibibazo ufite mu gihugu ushaka gusubiza kuko amasezerano buri gihe ujya mu mishyikirano yo gukora amasezerano urimo kureba mbese ikibazo cyo ushaka gusubiza. Iyo urebye ayo masezerano u Rwanda rwagiranye na Amerika ukibaza ngo ese Kagame arashaka gukemura kibazo cye mu gusinya amasezerano ateye atyo, ese Amerika yo irashaka kugera kuki gusinya amasezerano ateye atya hamwe n'agahugu kangana n'u Rwanda kicaye hagati aho ngaho ku mutima wa Afurika, ashaka kugera kuki? Amasezerano avuga ngo mu by'ukuri uya mu ncamake amasezerano icyo avuga ku niba hari n'abatarayasomye tuzayagarukaho wenda mu kiganiro nigeze kubasezeranya wenda mu buryo burambuye, ariko mu ncamake amasezerano avuga ngo Amerika n'abasirikare bayo n'abasivili bayo bashobora kuza mu Rwanda igihe ari cyo cyose n'ibikoresho byabo byose, ari iby'itumanaho ari intwaro, bashobora kubizana igihe ari cyo cyose mu bwinshi bwo bashatse cyangwa se bakajya mu mwanya uwo ari wo wose bashatse, nubwo bakwica abanyarwanda bangana iki ntaho u Rwanda abanyarwanda bashobora kujya kubarega, bakinjira mu Rwanda uko bashatse bakarusohokamo uko bashatse, nguko ayo masezerano nicyo avuga. Noneho ukibaza uti se ayo masezerano ubundi iyo ukoze amasezerano Joseph urabizi neza wakoze n'ubucuruzi ukora kontra ukavuga noneho buri ruhande rukareba inyungu zabo, bikanagaragara no muri ayo mantuza muri ayo masezerano. Ukibaza uti se ko muri aya masezerano mu nyandiko nta kintu na kimwe kigaragara inyungu z'u Rwanda, uko icyo u Rwanda ruvanye n'icyo abanyarwanda bavanyemo, ese niba ibyo basezeranyije Kagame bitanditse muri ayo masezerano ni ibihe? Aho niho ugira n'ikibazo gikomeye. Ibyo batanditse mu masezerano, ibyo basezeranije Kagame bazamuha cyangwa se bamuhaye akaba yishyura, ni ibiki? Ibyo ntabwo bigaragara mu masezerano. Ariko ni nko gufata igihugu, niko burya ntaho wenda ibyo wavuga ngo hari aho bitandukanye na cya gihe cy'ibihugu byo mu Burayi byaje muri Afurika bigafata umwe, Abadage bakavuga bati dufasha aha, Abongereza bati dufasha aha, Abafaransa dufasha aha, Abaportugize bagafata aha, umwami w'Ububiligi ati nanjye nifatiye Kongo na ka Rwanda na ka Burundi. Ubwo wenda muri iki gihe bavuga ko ibihugu byacu bifite ubwigenge, ntabwo ariko babikora, ariko amasezerano nk'ariya agera kuri iyo objective, agera kuri ibyo ngibyo biciye nyine mu bintu byo byanditse bene uko nguko. Ndahamya ko na Biruta wabisinye bagomba kuba baranihaye umunsi abisinye. Ugiye ukamubaza uti Biruta aya masezerano wayanegosiye ubu maze igihe kirekire kingana iki urimo kuyareba, urimo kuganira
n'abo murimo gukorana ayo masezerano mumaze igihe kingana iki mubirimo? Ntabwo yabikubwira kuko ntabwo abizi, babimuhaye ku munota wa nyuma. Ibyo rero ubu ngubu muri iki gihe tugiyemo hari abayobozi bashya muri Amerika, Biden na Kamala. Nubwo bitaba muri iyo myaka 4, ariko n'ikindi gihe cyose tuzakomeza gusaba ko ayo masezerano abanyarwanda bakunda u Rwanda, bakunda inyungu z'u Rwanda, kandi bifuza kubana na Amerika, muri uwo mubano na Amerika, ari Amerika inyungu zayo, ari n'u Rwanda n'inyungu zayo, tukazireba kimwe, tukareba aho duhurira mu by'ukuri hatagize utakaza. Kuko iriya yo Amerika yabonye 100%, u Rwanda ruvanamo 0. Ibyo ngibyo rero rwose tuzabivuga, tuzakomeza kubiharanira, haca imyaka 2, 3, 4, 10, 20, ayo masezerano tugomba kuzongera kuyasubiramo hamwe n'abanyamerika, nabo bakunda igihugu cyabo kandi bashyira mu gaciro yuko mu mibanire n'ibindi bihugu ntabwo ureba inyungu zawe gusa, ureba n'iz'abandi. Kuko mu kubumbatira inyungu, iyo ufite icyo utanze ku bandi nabo bagira icyo baguha. Ni ukuvuga ko bya bindi byo bita ngo ni national interest, ni inyungu z'igihugu zawe, uba mu by'ukuri uzikoreye umusingi ukomeye kurusha ngo urugendo unyakura, uvana, wiba, ukoresha igitugu kugira ngo abafite intege nke bemere ibintu byose byushaka. Ibyo rero ndatekereza ko muri presidency ya Biden tuzakomeza guhatanira ko ayo masezerano tuyasubiramo, kuko u Rwanda rwavanyemo ubusa. Ibyo rero ntabwo bitanga amahoro ku Rwanda, ndetse n'abatekereza ko bavanyemo 100%, amaherezo bagira ibyo batakaza, kuko ibyo ntabwo bitanga amahoro mu karere. Ntabwo amahoro atariho mu karere, hari ukuntu nabyo biba bifite gutanga amahoro make ku bindi bihugu. Joseph, ndumva muri wenda simvuze byinshi no kujya muri za detail, ariko mu gishushanyo icyo natanga ngurwo u Rwanda nyakuri niko ruteye urwo ngurwo. Ubwo urumva rero navuze ngo ni nka za Rwanda eshatu maze kuvuga. Hari u Rwanda rwa Kagame, FPR-DMI, hari u Rwanda nako za Rwanda nyinshi, ariko wenda twazibumbira kimwe abantu tuba muri opposition dukunze kuvuga, ahanini ugasanga ari mbese ari nka chapitre yindi, ariko muri cya gitabo cyo MRND-CDR na FPR-DMI aho amabwiriza yabo aho akubiye, hari u Rwanda nyakuri. Ariko mu mwanya numara kunyibutsa no kugira ibyo wavuga byaranze u Rwanda, hariho n'u Rwanda noneho dushobora kuvuga tuti ariko nyamara bishingiye kuri uru Rwanda rurimo ibibazo bingana bitya, rukirimo impunzi, rukirimo ubushyamirane, rurimo amacakubiri, udutsiko tumwe dufite intwaro, tumwe dufashe leta, ariko n'utundi turi aho tubungira mu mashyamba ya Kongo, rurimo uko dutekereza uku nguku gutandukanye, rimwe na rimwe kugoreka amateka kugira ngo twishyirireho ka Rwanda ko twavanamo inyungu nk'udutsiko. Ibyo bintu byose ubishyize hamwe, nyamara hari ukuntu dushobora kuvuga tuti nyamara hashoboka urundi Rwanda rwadufasha gukemura ibyo bibazo. Naba ngusubiza ijambo Joseph. Ndagushimiye cyane. Twari twavuze ko dukora ikiganiro kigufi, ubu tukimazemo iminota 44, turadushigaje wenda nka 15, 20 gutyo. Nagira ngo ngushimire nk'uko bisanzwe ukuntu nyine utanga ishusho y'igihugu
uko kimeze. Twavuze tutese uyu mwaka wa 2020 usize iki rwose, ibyinshi wabivuze. Ni iki twazakora hamwe, wagiye ugenda rwose utanga ibisubizo nk'aho wavuze uti ari amasezerano ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda, aho u Rwanda nta kintu na kimwe mu by'ukuri ubona rwungukamo ngo kibe kigaragara muri ayo masezerano, nayo kuzasubirwamo. Tuzakora uko dushoboye kose tuyasubiremo ushishoza wese, kandi turatekereza yuko perezida watowe n'umukurikira uriya Kamala Harris bazaba abantu bashyira mu gaciro. Aha nyine mu byaranze u Rwanda harimo no mu bihugu by'ibihangange rubana nabyo, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko usanga FPR-DMI ari impatswe n'umugabo mu by'ukuri igenda ibikangisha cyane, ivuga iti impatswe n'umugabo witwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse n'Ubwongereza bukurikiyeho nabwo buri mu muhengeri. Biriya bintu bya Brexit warabyumvise ejo bundi, yego barasinye Brexit, ntigenze nabi nk'uko bamwe bashobora kubitinya, ariko naho hari impungenge ni nyinshi cyane. Uyu mwaka wirangiranye no kuyisinya, ntabwo koko bashwanye ngo bareke gusinya, basenyanye amasezerano ahumuriza amasoko, ahumuriza n'abandi bamwe na bamwe, ariko arimo n'ibice bitagaragara. Aha rero mu bahatse nyine FPR-DMI ndabishyira hamwe, iyo mpinduka iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni impinduka iri mu Bwongereza. Mu by'ukuri yavuze uretse wenda Ubwongereza, ndi gusabe wenda kuza kuvugaho akantu gatoya niba wumva ari ngombwa. Uburundi nabwo wabuvuze, vuga nyine uko mu bibazo byabwo bwagiye bwihagararaho, mu bibazo byabwo n'u Rwanda, mu bibazo byabwo n'ayo mahanga yabampatse ibihugu ahati igicumuro Burundi, mu gihe ibikorwa na FPR-DMI ya Kagame biba biteye ubwoba, ariko bakavuga ngo mwebwe ngo ntimwubahirize uburenganzira bwa kiremwa. Nabyo abarundi koko bakomeje umutsi, ku buryo na ya maraporo yajyaga batangwaho nyine n'umuryango w'isi, communauté internationale, nyine ya masezerano, bya bindi bajyaga babajora buri mezi 3 bakoraho raporo ibabuza uburyo, ibabuza inguzanyo, ibabuza imfashanyo, ibabuza n'ibindi byinshi nka ba mukerarugendo cyangwa se abashoramari. Ibyo ngibyo abarundi barabitsinze, bityo rero bikaba bigaragara muri kariya karere ko Kagame mu byo yagerageje guhungabanya Burundi, agerageza gushyiraho abo yishakiye, biriho birasa n'ibimugora, ndetse mu mibonano wavuze biruta mu masinyatire na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko aherutse no kujya gushaka abarundi barabonana ku byerekeye nyine ibihuza ibihugu byombi. Igisubizo rero, ese hari icyo bagezeho kizagaragara? Kugeza amagingo aya nta kigaragara, ariko umuntu abona ko atari abarundi bagiye kwinginga FPR-DMI ngo babonane. Oya, ni mu by'ukuri ni Kagame. Bigaragara ko nawe yabonye yuko abarundi nyine bihagazeho. Tukiri ku Barundi, abarundi hari ibintu bakoze bikomeye, aho nyine perezida Nkurunziza yavuze ati mu gihe cyanjye kirarangiye, noneho hakajyaho undi ari we Evariste Ndayishimiye. Ibyo nabyo ni ibyo kuvuga, ariko hagatangwa iyi covid twavuze, bivuga ko ariyo nahitanye Nkurunziza, atarangije n'amezi 2 aba yemerewe gutegeka mbere y'uko atanga ubwo butegetsi. Ako kantu ko kabayeho, ariko ikigaragara ni uko Burundi bwakomezanyije imbaraga zari ziriho ku bwa Nkurunziza, n'uwamusimbuye ubona ari utazavugirwamo. Ako nako nagira ngo nyine nkongereho, niba wenda usaza kushaka kugira icyo wongeraho wabikora. Hari Uganda, birumvikana tuzagaruka ku mihahirane, ku mibereho y'abaturage, kuko byarayibangamiye bikomeye. Ntabwo ari ibibazo politiki gusa, n'ibibazo by'ubukungu bikomeye.
ntabwo twabibona umwanya uyu munsi, ariko tuzashaka kandi kanya tubiganireho. Kuriya gufunga imipaka, abanyarwanda bakabura aho bahahira, bakabura aho basuhukira, kuko benshi bahasuhukiraga nyine bajya gushaka byinshi babuze mu Rwanda. Ibyo byose rero byiyongera kuri ya covid, kuri ya ndwara y'icyorezo, byangije nako byahuhuye imibereho y'abanyarwanda. Tukivuga imibereho y'abanyarwanda, hari umuntu ntiyabura kuvuga ko uyu mwaka wa 2020 ariwo mwaka wa nyuma wa cya kindi bise vision 2020, cyangwa icyerekezo cya 2020. Ngira ngo wari ukinahari, jewe nyine nabivugaga mvuga ko leta azagira icyo bigeraho bigitangira rwose, cyane bakanuka bakagira gute, ntabyo muzigira mugeraho, n'ibyo byose biza gahunda mupfundika si namwe mwazikoze, kuko nta bushobozi bwabyo mufite. Babahaye amafaranga, mugura abafite ubushobozi bakora iyo viziyo ya 2020, muvuga ngo ni ibyanyu, ngo ni mu mwabikoze, mubeshya. Ikindi cyo, yego niyo mwabikoresha abandi, ariko hakaba harimo ukuri ko ukuri no gutanga icyizere ko ibirimo kuko bizagera ku baturage, ko hazakorwa ibishoboka byose ku buryo umuturage, kuko iyo myaka 20 irangira hari icyo agezeho. Wahoze uvuga imijyi Kigali ya Kagame, y'umujyi wa Kigali, nicyo cyonyine kigaragara mu by'ukuri. Rwavuga ngo n'ahandi ngo hari amashanyarazi, ariko ibiya ni ubusa ugereranije n'amafaranga menshi cyane yahanyuze. Mu biro ekonomi burya bajya bavuga bati ntukarebe gusa ibintu bya active, ibintu byaguzwe n'amafaranga aya n'aya, biri aho. Umuntu yavuga amazu, umuntu yavuga imihanda, umuntu yavuga ibindi bikorwa remezo, amavuriro. Ntukarebe ibyo gusa, reba uti amafaranga yagombaga kubikora, ese koko yarakoreshejwe? Bisa n'ayo mafaranga? Ese ayo mafaranga yavuye ahantu hahendutse, yavuye ahantu hahenze hazatuma igihugu gisubira mu bucakara? Ibyo byose biba ari ibyo kwibazwa. Urebye rero ibyo byose mbivuze mu magambo makeya, ibyakozwe, ibyagezweho, biriya barata byose, ayo Kigali Convention Center, iyo mihanda, ayo mavuriro, biri ahantu hamwe na hamwe gusa, ntaho bihuriye na gatoya n'amafaranga menshi cyane avuye ahantu hanyuranye, mu nguzanyo, mu mfashanyo, n'ahandi no mu bisahurano. Amafaranga avuye muri ibyo byose ntaho ahuriye mu by'ukuri n'ibigaragara barata mu by'ukuri biherereye muri Kigali gusuruye, kuko ahandi ho hamwe hasubiye inyuma. Umuntu atanga urugero, umujyi witwaga ngo ni umujyi wa kabiri nk'uwa Butare yasubiye inyuma, ntabwo Butare yigeze itera imbere, yasubiye inyuma. Kandi viziyo ya 2020 ntabwo bavuga ngo ni viziyo ya Kigali gusa, yewe na viziyo ya Kigali gusa uko banayivugaga siko binameze. Kigali munsi cyane y'ibyo bavugaga icyo gihe, ndabizi neza, ndabyibuka neza, kuko navuga ko batazabigeraho. Iyo berekanaga Kigali uko izabisa, ntawe ihuriye, ntisa n'uko bayerekanaga, ntisa n'amafaranga babonye yaturutse aho hose navuze, ntabwo bisa na gatoya. U Rwanda rundi rwo rusigaye, umuturage aracyahingisha kagasuka kubusa nk'uko abasekuru bacu babigenzaga, arakikorera ikijerekani. Wenda ikintu yavuga ni uko wenda ahubwo dusigaye dufite ibiplastike bakabyikorera by'ibijerekani biruta ikibindi, ariko byose no kubikorera. Ahandi nagiye mbona mu bihugu nka Tanzania, nk'Abamasayi, nkabona ibyo bijerekani byabo byibuze babyikoreza indogobe. Ayo nayo ni amajyambere, sinzi nawe uraza kugira icyo ubivugaho, umuvandimwe Theogene. Abamasayi nawe babaga bashoreye indogobe zabo zihetse ibijerekani byinshi,
kandi zirusha umuntu gutwara, zikabitwara rwose ibyo bijerekani by'amazi, nabo bakaziherekeza n'agakono. Nkabona hari icyo baturusha aho ngaho, ko umunyarwanda akijya kwikorera ijerekani. Ejo bundi mu biganiro nakoze mbona i Kigali mu mujyi harya Nyarugenge mu mutima w'umujyi wa Kigali, abaturage bariho bavoma amasoko ya za ruhurura benshi ku bwinshi, abaturage basanzwe, ubona hari n'abazanye imodoka yo kuvoma muri za ruhurura. Ibyo bintu nabibonye n'ejo hashize nk'ukwezi, byari byanyuze ku mateleviziyo mu Rwanda, ndabyerekana ashyiraho n'amajwi, ndetse iyo tuba twazitangiye gukoresha televiziyo natwe nk'uko tubiteganya, nari gushyiraho n'ayo mashusho abantu bakaba barayabonye. Byari ibintu ureba ukavuga uti rwa Rwanda rwa Kagame ashushanya nk'uko babivuga mu kanya, ni Rwanda nyabake, ese amajyambere atagira amazi yo kunywa, abantu bakajya kuvoma muri ruhurura benshi ku bwinshi, abana bayivurugutamo babona, abazanye amajerekani kuvoma, bamwe bazanye n'amamodoka kuvoma muri izo za ruhurura, kandi ni henshi muri Kigali bimeze gutyo. Ukavuga uti ya majyambere, bya bintu barata bishingiye kuki? Ibyo byose byo kuvuga ngo abaturage muri ino myaka bagomba kuba barageze 100% mu gihugu cyose mu amazi meza. None no muri Kigali ubwaho amazi meza ni makeya mu baturage, ni ikibazo gikomeye. Viziyo 2020 rero ntabwo tubonera ikiganiro cyo kubivuga umunsi ukuntu nyine yafeirenze rwose, najyaga mbivuga rwose bakitangira kwizatsindwa nabi cyane ko ntacyo bazageraho. Ariko rero muri uno mwaka wa nyuma wayo navuga yuko n'ibyo navugaga ahubwo ni bibi kurusha n'ibyo navugaga icyo gihe, kuko kariya kantu ko kwerekana ngo Kigali ishashagirana itagira n'amazi, harimo abo beshya, yego harimo abo bagenda babirata hose, Kigali ngo ifite isuku itagira amazi yo kunywa y'abaturage, isuku irimo inzara. Aha twavuze Kigali, nigeze gukora article kera tukimara gushinga RNC, nari nayikoze mu iteraniro rya Institute ya Sendashonga. Nawe ndumva nawe wahafashe ijambo icyo gihe bari badutumiye, ntanga ijambo nyine nakufata ijambo nerekana yuko ziriya za viziyo 2020 zitazigera zitunganekana, ko imibare yabo ari imihimbano, imibare batanga ari imihimbano, kandi n'ubu biracyari uko. Nerekana naho byavuye, mvuga nuko nyine ibyo byose ibigaragara ntaho bihuriye n'amafaranga aba yararinjiye mu gihugu, yagombye gukora ibirushijeho. Ndetse nkanavuga nti aho kwirukana ubukene birukanye abakene. Ngira ngo rero Theogene umaze iminsi warumvise nyine nakora bizi, tujya tubivuga cyane, tujya tubiganira naho hagati yacu, tuvuga tuti u Rwanda rwaroramye nk'aho ejo bundi mu rwego rwo gutegura iya COGAM, iriya nama yo muri Commonwealth wese, noneho beruye bakirukana abakene b'ahantu bita muri Kangondo ya mbere n'iya kabiri ngo n'iya gatatu ahari, bajya bakunda kuvuga ku kazina ka Banyahe. Icyo kintu waracyumvise, aho abantu babatesheje ibyabo nta ngurane, ibintu by'urukozasoni, ibintu bibabaje cyane. Abo bantu bakajya bajyana, benshi bakaba banarara hanze n'abana baba babungera. Ngiyo viziyo ya 2020 nagomba kugira icyo mvugaho muri uno mwaka. Nyine uno mwaka uteye agahinda, nyine biracyari bya bindi bya Giswahili ndumva mu byita maonyesho, kugaragaza ibintu uko bitari, nyine bya wambonye, warebye wa mujyi nyine. Icyakora harimo ababiririmba, harimo yewe n'abaririmba ngo u Rwanda ngo rurakubuye, ngo u Rwanda ngo babona harimo umutekano, ibyo bita hamwe mu ndimi zimwe na zimwe hano mu Gifaransa la paix de cimetière, ni ukuvuga umutekano nk'uwo mwirimbi. Mu by'ukuri abantu barashize, wavuze abantu barigiswa. Nibyo koko za Amnesty International zagiye zibutsa yuko hari abantu benshi barigishijwe, ko harimo abavuze ngo bagiye kureba ngo icyabiteye, ziriya za polisi zabo nyine, ziriya za RIB, ariko
bigatwekera. Muribuka yuko imyaka ibaye 5 irenga nka Rwigara yishwe, bavuga ngo uwamugonze babeshya yatagonzwe, ati bati yahamutse, tutegereje yuko nyine umutima ujya hamwe. Imyaka 5 uwo muntu bataramuvuga, niryo nyine uwo muntu ngo wari wahamutse. Umwaka twatangiye babeshya ko Kizito Mihigo, umuntu w'ikirangirire, umuntu wari intama y'Imana rwose, witondaga kandi umuhanga wari ufitiye igihugu akamaro, yigisha n'abana ibya muzika rwose, ibintu byashobora kuzagera hejuru cyane nk'uko nyine umuziki wari ugeze hejuru. Watangiye mu kwa kabiri amwivugana. Si covid yonyine gusa yateye u Rwanda, ariko bishe na Kizito Mihigo. Ibintu biteye ubwoba cyane. Nibyo rero nagira ngo nkongerereho, bityo wafata ijambo tukagana ku musozo noneho ibyinshi tukazaba tuzabigarukaho, kuko nyine nk'uko tuvuga, nk'uko watangiye uvuga, tugomba guhumuriza. Niyo nshingano yacu no guhumuriza, so ngo ibibazo gusa ngo biraje ngo turapfuye turashize. Oya, inshingano zacu ni zo gushaka ibisubizo, no kumvisha abanyarwanda yuko ejo hazaza ari ibishoboka dufatanyije, tugakura hariya ngoma y'agatsiko ya FPR-DMI, ntihagihwe amahano, ibibi byabayibanjirije, ni ukuvuga za MRND-CDR cyangwa se ibindi bibi byaremanywe na FPR-DMI Kagame. Aha navuga nka FPR-DMI Kayumba. Ijambo warisubirana rero tugana ku musozo, kuko ya saha turayimaze, twari twasezeranye. Urakoze cyane Joseph kunyunganira. Uracyanyumva? Ndakumva neza cyane. Ugize neza rwose. Ndumva nta n'icyo mfite nakongeraho, kuko hari ibyo twifuza kuzabagezaho muri iyi ntangiriro y'umwaka wa 2021, bijyanye n'uko uko tubona ibyo twebwe abatavuga rumwe n'agatsiko ka Kagame, ndetse batavuga rumwe n'utundi dutsiko tumwe umuntu abona hanze aha ngaha muri opposition, kuko u Rwanda rwo twebwe tubona twifuriza abanyarwanda bose rushoboka kandi ruzabaho byanze bikunze, ko hazabaho nyuma ya Kagame na nyuma y'utwo dutsiko twose. Kandi uru Rwanda ntabwo ruzubakwa n'agatsiko runaka, ntabwo ruzubakwa na FPR-DMI, ntabwo ruzubakwa n'abo mwise MRND-CDR, ntabwo ruzubakwa n'ibitekerezo mu by'ukuri bimwe bishaje cyangwa se biri extremist bivangura. Ntabwo u Rwanda twebwe twifuriza abanyarwanda, kandi turimo n'ubu ngubu twatangiye kubaka, kuko ntabwo ushobora kubaka inzu utaragize icyo gitekerezo mu mutwe wawe. Utangira ku gitekerezo cy'inzu wifuza, ukazajya gushaka architect, ukaganira nawe, ukamubwira igitekerezo ufite, agakora bya bishushanyo bya mbere, buhoro buhoro ukagenda umwereka uko wowe wifuza uko iyo nzu ikwiriye kuzaba imeze, fondasiyo y'ukuntu izaba imeze, ibizubaka hejuru, uko izasakarwa, uko ibyumba uzashyira mu nzu, hamwe n'ukuntu uzayibanamo n'umuryango wawe, niba ari wowe uzayibamo cyangwa se uzanayikodesha. Ariko iyo twubaka iyo nzu twita u Rwanda, ni twebwe banyamuryango, ni twebwe abanyarwanda, ni twebwe tugomba kuyibamo hamwe. Muri ibyo byumba ibyo tugomba gushyira, urumva wavuze kuri viziyo 2020, kandi ibyo koko ahanini ibyo ngibyo byaturutse no hano muri World Bank, nabigizemo uruhare cyane, ariko ntabwo ari byo byatuzinduye uyu munsi. Ariko uribaza ngo u Rwanda nk'ukuntu tujya tubivuga mu myaka 30 iri imbere, kandi igihe kigufi cyane tujya tubivuga,
kuko FPR itera muri 90 atekereza ubu ngubu kugeza kuri aya magingo turavuga ngo imyaka 30 irashize. Igihe cy'imyaka 30 ni igihe kigufi cyane. Icyo gihe abaturage mu gihugu babaraga, ngira ngo Joseph nyibutse neza, miliyoni 7, ubu bavuga ko turi miliyoni 12, ariko muri 2050 tuzaba turi, bavuga ko hafi miliyoni 24, bavuga ko tuzaba twikubye inshuro ebyiri. Noneho ukibaza rero uti rwa Rwanda ruba muri Kigali, muri Kigali nabwo agatsiko k'abantu batageze ngira ngo 1%, abandi bari muri ibyo byaro bagikoresha ya masuka wahoze uvuga, bajya guhaha amazi n'inkwi zo batabona. Ukibaza icyo gihugu kizaba kirimo abantu miliyoni 24, abantu bazabaho bate? Keretse abantu barushijeho gutekereza iyo nzu uko izubakwa, bitari uko twubatse u Rwanda imyaka magana n'amagana kugeza kuri aya magingo. Kuko u Rwanda rw'abami, u Rwanda rw'abakoroni, u Rwanda rwa Repubulika ya mbere, u Rwanda rwa Repubulika ya kabiri, u Rwanda rwa Kagame, udutsiko uko tuyobora ntabwo tugishoboye kubungabunga u Rwanda ngo abanyarwanda miliyoni 24 bazashobore kubana muri kariya gafu na munengo. Kibishoboka. Keretse nawe ubaye nka hari inyoni yo bita ostrich, sinzi niba ari n'ijambo mu muntu uza mu Kinyarwanda rivuga iyo nyoni, kuko ntayo twigeze tubona mu Rwanda. Ostrich barayirukankana mu butayu, umutwe ikawushyira mu musenyi, igatekereza ngo ntawe ukiyireba, ntawe ukiyikurikiranye. Udutsiko tuyoboye u Rwanda na benshi mu dushaka kuyobora u Rwanda, gutegeka u Rwanda, tumeze nka za ostrich. Kubera ko niba muri 50 tuzaba turi miliyoni 24, ukoresheje iyi formule nk'iya Kagame cyangwa se ya MNDCDR cyangwa se Repubulika ya mbere cyangwa iy'abakoroni cyangwa se iy'abami, ntabwo ushobora ko icyo gihugu ntabwo kizashobora kubaho gityo. Ntabwo bishoboka. Urwo Rwanda rero nitwo twebwe Joseph mu bitureba, twebwe Rwanda Freedom Movement, niho dukomeje. Iyo tugaruka mu mateka rimwe na rimwe wenda tukavuga n'ibyo by'abakiga n'abanyenduga n'amacakubiri yose yarenze u Rwanda kuva u Rwanda rubayeho, si uko twifuza kujya muri bene ibyo bintu gusa, nuko tuba dushaka kwerekana ngo iyo mitekerereze iteye ityo ari nayo inahembera gushakisha ubutegetsi, tugafata ubutegetsi tukabukoresha nk'uko twagiye tubukoresha kugeza kuri aya magingo. Yuko tubikoze dutyo, tukomeje gutekereza dutyo, nta mahoro u Rwanda ruzigira rubona. Ariko twebwe tubona bishoboka, kuko ibyo bibazo byose muri ayo mateka y'u Rwanda nta munyarwanda n'umwe yasize, kuko byagize ingaruka kuri buri munyarwanda wese. Uru Rwanda rero twebwe twifuza tuzakomeza gusangira namwe banyarwandakazi muri uyu mwaka, kwerekana ibyo bitekerezo byubaka, gukomeza kwerekana ko imitekerereze bene iyo ngiyo igoreka amateka nta n'umwe mu by'ukuri ubyungukiramo uretse utwo dutsiko. Ariko n'udutsiko tumaze kwiga isomo ko tubaho mu gihe runaka, ariko kuko twubakiye ku musenyi, ibyo iyo nzu byo bagerageje kubaka y'agatsiko igasenyuka. Yes. Inzu zubakiwe ku musenyi zirasenyuka, kuko nta musingi ziba zifite, keretse iyo wacukuye cyane ugashyiramo amabuye ugakora fondasiyo, umusingi ukomeye, birashoboka. Ibyo twubaka rero twebwe muri Rwanda Freedom Movement bishingiye kuri icyo gitekerezo ko u Rwanda ari urwacu twese, nta muntu ukwiye kuroherezwamo, yuko urwo Rwanda rufite aho rutuye. U Rwanda twisanze mu karere, dukikijwe na Kongo n'u Burundi na Uganda na Tanzania,
turi abanyafurika. ni ukuvuga ngo nyamara dufite umubano mwiza n'ibyo bihugu duhanye imbibo bakagira amahoro, natwe tubona amahoro, kuko bo banafite n'ibihugu binini n'ubutunzi, cyane cyane ubutunzi kabuke, ndavuga ibyo muri ibyo bihugu, amabuye y'agaciro n'ibindi. Twebwe tukaba dufite abanyarwanda mu by'ukuri ubahaye agahenge baratekereza, ni abakozi cyane, twagiye tubyerekana hirya no hino aho twagiye turorongotana mu mahanga, tujya dutya tukikubita agashyi tukiga gukora ibyo tutakoraga. Abanyarwanda muri ako karere gafitemo amahoro, natwe dufite amahoro. U Rwanda rwo abanyarwanda biyumva ko ari abanyarwanda mbere na mbere, ari n'abanyafurika, ndetse dufite n'ibyo dufitanye isano n'abandi kiremwa muntu hirya no hino ku isi, ariko ko turi abanyarwanda twese. Yego nyine ikindi gihe tukuramuka twumva dukwiriye kuba abatutsi, abahutu, abatwa n'abandi sinzi n'abandi batari muri izo za kategori, uko tuzagenda amazina yo tuzabita, kuko dufite za identite nyinshi. Icyo gihugu kirashoboka yuko igihugu dufite agahenge, ko nta bwoba umuntu aramuka afite, ko aticwa, ko nta mpunzi ikwiriye kubaho, ariko abanyarwanda bazagenda bakagira iyo diaspora, ariko bakaba bumva ari abanyarwanda, bakasubira mu Rwanda babishatse, bakaruvamo babishatse. Abanyarwanda tuzumvikana uko dukwiriye kwiyobora, uko mu rwego rwa politiki no mu rwego rw'imibanire y'abanyarwanda, uko politiki yacu izamera, ariko isubiza ibibazo by'abanyarwanda mu ituze, kandi abantu bashyira bakizana. Ibyo bintu ni ibintu bishoboka, kuko nta kintu gishya tuzaba duhanga, kuko hari ahandi hirya no hino ku isi abantu bagiye babigeraho, babigezeho. Ntabwo ari uko baturusha ubwenge. Ibyo ngibyo rero urwo Rwanda nirwo tuzakomeza gusangira namwe, banyarwandakazi. ni rwo Rwanda twifuza, kandi tuzarugeraho. Bizatwara igihe, ntabwo bizikora, bizasaba inkunga ya buri wese, buri umwe agatanga icyo afite, ariko mbere na mbere ni icyo gitekerezo n'inyota n'inzara yo kwifuza urwo Rwanda, atari ruriya rwa Kagame FPR-DMI, atari ruriya rumwe tubona nyine mu bitekerezo bishaje, cyangwa se biri aho ngaho birimo byuzuye urwango n'ubugome umuntu ajya asoma kuri za interineti. Ni u Rwanda ruzaba rushingiye kuri u Rwanda nyakuri dufite uyu munsi, twisanzemo. Tugomba kuzasiga hari icyo inkunga twatanze, ko turusigiye abana bacu n'abuzukuru bacu, ko batazaba mu byaranze u Rwanda muri iyi myaka magana n'amagana kugeza kuri aya magingo. Ni ibyo ngibyo Yozefu nagira ngo nsorezeho, kandi nongera mu by'ukuri Yozefu, wowe n'umuryango wawe, abayobozi bose bishakwe, abayoboke bacu bishakwe, abanyarwandakazi bari mu gihugu imbere, natwe twese turi muri benshi bari muri diaspora, ari impunzi, ari abari muri ayo mashyamba ya Kongo hirya no hino. Tubifuriza umwaka mushya muhire wa 2021. Naba nsoreje aho ngaho Yozefu, murakoze. Twese hamwe rwose n'umuryango wawe wasuhuze bose, kandi umwaka ukomeze ubanogere. Inshuti mwari muduteze amatwi, yari Ngarambe Joseph hamwe na mugenzi wanjye Dr. Theogene Rudasingwa, twabagezagaho imibonano yacu ku bintu byaranze umwaka wa 2020, tuvuga tuti 2021 tugomba kugira icyo dukora kugira ngo tugere ku ntego zo kwikiza agatsiko n'utundi dutsiko tuba dusukuma, ngo dukomeze tuzambye u Rwanda. Naho ubutaha rero mukomeze mugire umwaka mwiza, kandi dukomeze dushimira Imana ku byo yatugejejeho, ku byo yaduhaye, kuko nyine
ariyo ikora byose tukayifasha birumvikana. Niwe mwana wa Adamu uri ugihumeka ndetse niwashimira Imana ikugejeje aya magingo. Abasore beza bitondaga babandi beza b'imigenda abo wari uzi nabo utamenye bagiye ureba wumva ugenda. Niki watanze mwana wa Adamu byatumye urindwa bigezaho menya ko ari ubu n'uwagiriwe naho nawe ujye ushima uwo mwami. Niki watanze mwana wa Adamu byatumye urindwa bigezaho menya ko ari ubu n'uwagiriwe naho nawe ujye ushima uwo mwami. Wakoze ibibi mugenzi bibabaza umuremyi wawe nyamara aracyakurinze kuko agufitiye umugambi. Abakobwa beza bitondaga bangariza ubwari bwabo abo wari uzi nabo utamenye wagiye ureba wumva ugenda. Niki watanze mwana wa Adamu byatumye urindwa bigezaho menya ko ari ubu n'uwagiriwe naho nawe ujye ushima uwo mwami. Niki watanze mwana wa Adamu byatumye urindwa bigezaho menya ko ari ubu n'uwagiriwe naho nawe ujye ushima uwo mwami. Ntacyo twatanze ngo turame n'ababuza ayo mahirwe kuko nabo si ku bwabo kuko ntawanga kuramuka. Abagore beza bitondaga bari imitima y'ingo zabo abo wari uzi nabo utamenye wagiye ureba wumva ugenda. Niki watanze mwana wa Adamu byatumye urindwa bigezaho menya ko ari ubu n'uwagiriwe naho nawe ujye ushima uwo mwami. Niki watanze mwana wa Adamu byatumye urindwa bigezaho menya ko ari ubu n'uwagiriwe naho nawe ujye ushima uwo mwami. Abo mu rungano rwawe bamwe ntabwo bakiriho nyamara benshi muri bo bakurusha ubutungane. Abagabo beza bitondaga bazi gucunga ingingo zabo abo wari uzi nabo utamenye bagiye ureba wumva ugenda. Niki watanze mwana wa Adamu byatumye urindwa bigezaho
ko ari ubu n'uwagiriwe ngaho nawe ujye ushima uwo mwami. Niki wasanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa bigezaho menya ko ari